inkuru icukumbuye umunyamakuru BTN TV yaje kumenya mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kinihira. Ni inkuru y'umubiri yagaragaye mu biro by'akagari ka Nyakugu. Uyu mubiri ukaba umaze imyaka 9 uri muri ibi biro. Abayobozi ba kagari batarigeze batanga amakuru maze ngo uyu mubiri ubashe gushyingurwa. Iyi nkuru kugira ngo imenyekane ko ari bamwe mu baturage batuye muri murenge wa Kinihira. Bavuze yuko ngo muri aka kagari ka Nyakugu habitsemo umubiri umaze igihe kirekire utarashyingurwa, bakibaza impamvu abayobozi ba kagari batigeze batanga amakuru ngo uyu mubiri ubashe gushyingurwa maze ngo bikabayobera. Ibyaje guteza urujijo benshi mu baturage batuye muri aka kagari. Aba baturage bavuga yuko ngo bitumvikana kubona inzego z'ubuyobozi zimaze imyaka ingana uku mu biro bakoreramo habitsemo umubiri w'umuntu. Ibyo banenga cyane abayobozi b'uyu murenge wa Kinihira ndetse n'inzego z'ubuyobozi z'aka kagari ka Nyakugu. Ibintu biragayite kuko ntibinumvikana buryo ki umuntu atwa akazi azi neza ko ku kagari agakoreramo hatari umubiri atabizi. Umubiri wabanza ugashyingurwa none nyuma agakora iperereza hakagaragazwa icyatumye umubiri ugera uba mwaho ukawumaze iyo myaka yose, kandi nyamara ibyo biro by'akagari bifite uwabikorera. Biragayitse kubera ko umuntu ntagashobora kumara igihe kinini ari aho ngaho batamushyingura. Nuko umushyitsi umubiri we bagomba kuwushyingura. Nuko niba ari amakuru akenewe bakabanza bakayareba neza bakamushyingura. Ibi byaje gutuma umunyamakuru BTN TV yerekeza kamera muri aka kagari maze tuganira n'umwe mu bayobozi b'aka kagari witwa Byiringiro Benwa. Atubwira ko ngo amaze imyaka irenga 7 akorera muri aka kagari ka Nyakugu, ariko ngo aya makuru yagiye ayamenya ariko ngo ntabibwira inzego z'ubuyobozi. Kuri ubu ngo nibwo yaje gufata umwanzuro wo kujya kubibwira umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Kinihira maze ngo iyi nkuru imenyekane uko. Uyu muyobozi yemeza ko ngo na n'ubu uyu mubiri ukiri mu biro by'aka kagari ka Nyakugu, ariko akavuga ko ngo na n'ubu bataramenya amakuru y'uyu mubiri nimba ari uwishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi cyangwa se ari uwundi muturage usanzwe wapfuye urundi rupfu rusanzwe. Hashize iminsi imenyekanye kuko nshingiye amakuru mfite maze kubona kuri uriya mubiri ariko akegeranywa ni uko umubiri aho wabonekeye uko umuyobozi yasimburaga undi bagendaga bahana amakuru akabwirana bati uyu mubiri uraha nta makuru yawe turabona. Ye mpamaze imyaka igera kuri 7 umubiri mu myaka mpamaze wari uri mu kagari aho nyamenyeye nibwo nayatanze nyatanga kugeza uyu munsi ari amakuru atari yuzura tutari twamenya ngo umubiri n'uwazize Jenoside cyangwa n'uwo muntu wazize urundi rupfu. Ntabwo habayemo uburangare, habayemo gushakisha amakuru na n'uyu munsi agishakishwa igihe cyose amakuru akwiriye ari bumare kubonekera umubiri urakorerwa ibikwiriye gukorerwa umubiri. Uyu muyobozi avuga ko ngo hari amakuru yigeze kumva ku muturage witwa Bitwaye iki Faranswa utuye mu kagari ka Buhanda ngo mu gihe yari agiye kubaka ngo baje gucukura mu kibanza cye maze ngo basangamo umubiri w'umuntu. Ngo mu gihe bari bari gushakisha amakuru uyu mubiri baza kuba wawubitse mu biro by'aka kagari, none imyaka ikaba ibaye 9 uyu mubiri ubitse muri aka kagari utarashyingurwa. Maze kumenya nakuye ku wahoze ari koordinateri w'akagari ni uko uwo mubiri wavuye aho basizaga ikibanza cyo kwande nahitwa kwa Bitwaye iki Faranswa mudugudu wa Buhanda. Uwo mubiri rero bawizeho no muri icyo gihe bahuburira amakuru bamaze kubura amakuru. Nyuma y'uwo mubiri hari n'indi mibiri yagiye yimurwa ikimurwa mu rwibutso, none kuki uko utabonye amakuru niyo mpamvu na n'uyu munsi wari ukiri mu biro by'akagari. Ikigaragara ugendeye uko umubiri ugaragara ni uw'umuntu mukuru. Urumva umubiri umaze igihe ntabwo byuzuye, ariko ibijyanye n'amaguru biragaragara, umutwe uragaragara urimo n'amenyo. Umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Kinihira aganira na BTN TV wa Mwiza Jeanne d'Arc nawe yemeje amakuru y'uko uyu mubiri umaze igihe kirekire ubitse mu biro by'aka kagari. Nawe mu bigaragara akavuga ko ngo anenga inzego z'ibanze z'aka kagari zitigeze zitangira amakuru ku gihe. Urubu ariko ahumuriza abaturage batuye muri aka gace yuko ngo bagiye gukora ibishoboka byose maze ngo bagashakisha amakuru kuri uyu mubiri w'umuntu ubitse muri aka kagari, ubundi ngo uyu mubiri ukajya gushyingurwa. Amakuru yamenyekanye kubera ko ngira ngo aho wari uhereye ubwo cyari icyo gihe cyabyo cyo kumenyekana aho uherereye baragiye bagiye kuhakorera nk'uko bisanzwe, hanyuma
ugaragaramo ubwo byakagara ntago kugeza ubu birashoboka ko urangare bwa bwarabayeho cyangwa se birashoboka ko atari mu burangare ibyo nibyo tukegeranyiriza amakuru tukazamenyeshwa uko gukeka kose unyemerere ntidukeke twakeka ko ari uwazize Jenoside yakorewe Abatutsi twakeka ko ari uwitabye Imana mu bundi buryo busanzwe ibyo nibyo tugishakira amakuru mu by'ukuri nta gihamya dushobora kuba twakubonera aka kanya impungenge abaturage ntibagire impungenge habe na gato bagire impungenge habe na gato kugira ngo turanabamenyesha uko bigenda bimera gusa nyine umwanzuro igikorwa kigomba kurangira kigakorwa neza nuko umubiri ushyingurwa kandi ugashyingurwa neza. Ibi si ibintu bisanzwe kumva mu biro by'aka kagari ka Nyakogo hashize imyaka igera ku 9 habitswe mu mubiri w'umuntu utarigeze ushyingurwa kandi inzego z'ubuyobozi zihakorera umunsi ku munsi. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace banenze inzego z'ubuyobozi nubwo batifuje kugaragara mu itangazamakuru ku bw'umutekano wabo, ariko bavuga ko aba bayobozi bagakwiye gukurikiranwa maze ngo hakamenyekana impamvu bahishe gutanga amakuru y'ibyo bafata nko gushinyagurira umubiri wa nyakwigendera. Bifuza ko ngo uyu mubiri washyingurwa ubundi ngo agashakishwa andi makuru ariko abanje kujya gushyingurwa. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, aha ndi ku kagari ka Nyakogo, ndi mu murenge wa Kinihira mu karere ka Ruhango, ndi mu ntara ya Majyepfo. Aba ni abaturage bakenera serivisi zitandukanye biro by'akagari ka Gihara gaherereye mu murenge wa Runda mu karere ka Kamonyi. Bavuga ko babangamirwa nuko hari igihe bajya gushaka ibyangombwa bitandukanye kuri aka kagari gusa bagerayo bagasanga ibiro by'akagari bifunze. Bamwe bavuga ko hari ababa bamaze iminsi ine birukanka ku byangombwa bitandukanye, ndetse nari n'abava mu mujyi wa Kigali bakamara iminsi 5 basiragira kuri aka kagari nk'uko babigarukaho. Nani nanyuze ko munama ngo nafarishe naje mu gitondo cya kare nka saa 12 n'igice nari nageze ubwo ni saa 5 yari ngo 13 none se tuhagira dute ko bigenga se rwagenda ubuvugizi kuri aka kagari ka Gihara. Kagari kacu rwose kugira uzabona umuyobozi ni ikibazo cyo gutugikomeye kandi hari ibyangombwa ndi gushaka maze hano iminsi itari munsi y'itanu mpiga ibyangombwa mpiga umuyobozi naramubuze nkibaza nkavuga ati se ntibakora barakora byagenze gute. Nabanje no kugira ngo byibuze baba bari byandi by'amakonji wenda bari muri konji, ariko se none nkongera nkibaza nkavata abayobozi bagira muri konji rimwe bose uko ari bangahe. Nkifuza rero ko mwadukorera ubuvugizi basi akajya aboneka umuyobozi umwe ko nta kagari kagira umuyobozi umwe byibuze aba ari uhari wagenda n'uwasigara ntibundi ajya aboneka umuyobozi umwe ko nta kagari kagira umuyobozi umwe byibuze aba ari uhari wagenda n'uwasigara ntibundi umuntu ashaka serivisi nk'uzi ko serivisi zose umuntu akenera zihera mu nzego z'ibanze ngomba guhera ku kagari ku mudugudu, ariko se nimba mpereye ku mudugudu ariko nagira ku kagari nkabura abayobozi ntibutumira ngo nkeneye serivisi imfitiye akamaro yamfasha bava ngo batwegereje ubuyobozi ariko umuntu agashaka umuyobozi akamubura. Aba baturage kandi bakomeza bifuza ko mu gihe umuyobozi umwe yaba afite ikibazo byibura yajya sigahundi kugira ngo serivisi bakenera ntizibe zahagarara kubera abayobozi baba babuze mu biro. Icyo twivuza twe tubona ni uko umuntu wajya ahantu uburenganzira bwo kubona abavugana n'uwakarere nyine n'iyo yabakarere rwose ubu ngubu kugira ngo uze hano kwa Gitifu kereka bari baguhaye icyemezo cy'uko urubanza rwawe rwakunanye rwabananiye ariko nawe wabageraho ugasanga bivuze ko mwadukorera ubuvugizi kuri aka kagari ka Gihara tukabona rwose umuyobozi byibuze ajya bumwe ariko hari adufashe muri serivisi buri muntu wese aba akeneye ariko umuyobozi tumubone. BTN TV twagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa aka kagari ka Gihara gusa ntibyadukundira. Nibyo byatumye duhamagara umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Runda atubwira ko ibiro by'aka kagari biyoborwa n'umudamu ngo bityo yari yibarutse ishoboke kuba aba baturage bazaga kwaka serivisi kuri ibi biro ariyo mpamvu batahamubonaga. Ikindi kandi ngo iyo hari izindi gahunda abayobozi bafite ngo bazimenyesha abaturage. Ubundi gahunda tugira y'akazi iyo akagari kagira abakozi babiri iyo umwe yagiye kuri tere undi asigara kuri ofisi
Munyamana nshimwe ukorwa ko kagari no mudama yaramaze yarabyaye ashobora ko barahageze adahari yarabyaye Sedoni wa asigaye afite inshingano zo kukayobora ariko kagari ntabwo kafunga iyo umwe adahari undi agomba kuba hari kandi habaye n'impamvu bose babura babitangariza abaturage bagasiga babyanditse ku rugi bakagaragaza n'igihe bari bugarutse bakomeza bifuza ko byibura niba hari izindi gahunda bagize bazajya babamenyesha nibirirwe bata igihe cyabo baza kwicara hano ku kagari cyangwa niba hagiye umwe undi akaba yasigara yita ku baturage bahwima kuvuga ko muri aka gace bitewe n'uburyo cyarimo gutera imbere abaturage bahatuye kenshi babashaka ibyangombwa bitandukanye bityo rero kumara umunsi umwe biri tatu ine uza kuri aka kagari ukabura icyangombwa bo babifata nka kimwe mu bigomeza kugenda yibadindiza uko batabasha kwikorera akazi kabo nk'uko bababiteguye ngende Jehami Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyo mu majyepfo y'u Rwanda.